yicaye atuje ari gusoma igitabo nk'uko yarasanzwe bimenyereye. Hari ku mugoroba yakiriye telefone, gusa abanza kwanga kuyitaba kuko iyo yabaga ari gusoma icyo gitabo yirindaga gufata ikintu icyo ari cyo cyose gihabanye n'igitabo ngo adata concentration. Rero abanza kuyihorera, gusa ikomeje arayifata. Nuko yakira umuntu aramubwira ngo hello Juliet, we umeze ute, amakuru? Juliet arasubiza ngo amakuru ni meza. Rero mu kanya nakiriye message ya CEO ngo nkubwire ngo bitewe nuko hari kubiminduka ndetse amavugurura mu kazi byabaye ngombwa ko tuba tuguhagaritse igihe tutazi. Rero ibyo twavuganiye muri kontra bizubahirizwa. Umugoroba mwiza kandi wihangana. Ari secrétaire umubwira ko aba yahagaritswe mu kazi. Rero icyo gihe nagize ikiniga, amara kanya marira yazenze mu maso ndetse cyane. Nuko wakiri muri ayo umuntu arakomanga, yarashinzwe gukurikirana iby'inguzanyo yo kuri banki. Nuko aramufungurira, yari afite impapuro mu ntoki, aramubwira ngo nk'uko ubizi nurutse muri banki, rero izi mpapuro ziriho igihe ntarengwa cyo kwishyura ideni. Nyuma y'iki gihe inzu yawe izashyirwa mu cyamunara. Umugoroba mwiza kandi amahirwe masa, tukwifurije ko ayo mafaranga aboneka mbere y'igihe. Ubwo atangira kwibaza ati ese mana ndaruta, ubanza bari inzozi rwose, ubanza ndibuze gukanguka nkava muri izi nzozi zisharire kandi zibishye gutya. Ibyo bisa nkaho bidahagije, yakiriye indi telefone. Iyo telefone yari y'umwana we, agerageza kwiyumanganya ati bite Keria mwana wanjye. Keria ati mama nyine ndumva nabuze uko mbigusobanura, sinzi uko ndi bubivuge. Nyine mama uzi ko nari nabonye akazi, gusa badusaba ko nibura buri wese yaba afite permis de conduire kugira ngo nyine akazi kaze kugenda neza, kuko na shoferi bazajya baduha kandi babigira itegeko yuko tugomba kubona permis. Kandi uzi ko umaze iminsi mbirimo, gusama sinahiriwe rwose kuko ubu permis ndayibuze. Kandi urabizi pe nagerageje uko nshoboye kubera ikiniga ahita kupa. Nuko ngira ngo mwegere mubaze uko yumva. Arambwira ati mwana wanjye navuye mu nda ya mama nambaye ubusa kandi nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Rero Uwiteka niwe ubimpaye kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Ngerageza kumwegera ngira ngo ni ibibazo bimuvugisha. Arambwira ati mwana wa ndi muzima, nziringira Kristo wenyine ni ubuhungiro bwanjye kandi nta cyanundukanya n'urukundo rwe. Ngerageza kumuvugisha ariko arambwira ati urashaka kumva uko niyumva? Ngaho reka mbikubwire. Tuvugana meze nk'uri mu nzira, umwuma ni mwinshi kandi ikimbabaza nuko isoko y'amazi iri kure yanjye, sinzi uwandamira. Indwanyi ibihumbi zihagurukiye kundwanya, mbuze uwandengera. Imiryango yose irafunze, ndakomanga ntawe unyumva kandi ndareba ntihungire he. Najya mu bakomeye ntacyo bamfasha, muboroheje hahandi bo hasi nacyo ntacyo bamfasha, abo nabo ntacyo bamfasha. Umwe yigeze arambwira ngo Uwiteka se ubundi atakurengeye ndinde wo kukurengera, cyangwa se ninde wakurengera? Kuko nawe nararebye nsanga ntaho kundengera uhari atari Yesu. Rero Yesu niwe byiringiro byanjye kandi ni igihome kinkingira, Imana yanjye kandi niringira umunsi ku wundi. Yesu yambereye ubuhungiro koko, kuko yambereye isoko nziza kandi ngari y'amazi afutse, kuko yamaze inyota ndakomeza ndagenda. Ni intwari yanjye kandi itandeka, kuko idahwema kundwanira amanywa nijoro, dore ko idakangwa n'imyambi ndetse na biracitse. Iyo ngize ubwoba ambera umumuriza, ntabwo n'ububi bwanjye bumukanga, kuko iyo icyasha kije kikanduza wa mwambaro mwiza yamaye, azana amaraso ye yera akawusubiza uko wari uri, kandi ayo ntashira imbaraga. Kuko nubwo ubona muri farumasi, ndavuga mu cyumba kirimo imiti, habamo imiti igira expiration date cyangwa igihe ntarengwa cyo kuba yakoreshwa, gusa ayo maraso
ayo maraso ntabwo ajya agira igihe ntarengwa cyangwa expiration date. Iyo wuzuye ububi araza akaguhindura mwiza kurushaho, nta bubi na buto atamaraho. Ayo maraso nkubwira arahambaye, ubu niyo yanyijije. Rero uwo yambereye ubwisho ndetse n'ubuhungiro, ndavuga Yesu. Nubwo inzira njya mbona ari nyinshi ziri imbere yanjye ndetse amagana, izo zose ziranyobya ndetse cyane kuko nta mahoro yuzuye nziboneramo. Icyakoza inzira imwe yonyine mbasha kuboneramo amahoro n'umutuzo ntabonera mu isi, iyo nta yindi ni Yesu, dore ko ariyo nzira imuza n'Imana Data wa twese, wa wundi ntegereje kuzabana nawe. Kandi yanyemereye kwinjira nubwo abandi banyangiye, kuko ubundi umwana we mu rugo kandi naramwemeye rwose. Ubuhungiro bwacu cyangwa ubuhungiro bwawe mwana wanjye nta handi buba atari ku Mana. Mbere yuko ukomanga mu nzu nyinshi z'abakomeye, banza wumve uwo uza komanga ku mutima wawe, kuko azakuba hafi kandi azagushoboza gukomanga izo nzu zose wifuza kwinjiramo, nubwo ubona zifungishijwe iminyururu myinshi ikomeye, nubwo ubona kwinjiramo bigoye. Reka tugushimire wowe udahwema gukurikirana Evariste Eva TV. Ngira ngo duherukana mu nkuru y'ubushize y'igitabo cy'umugenzi, kiracyakomeje ariko twagarutse kuri za nkuru zisanzwe. Ni inkuru ziba ziganjemo amasomo akomeye adufasha mu buzima bwa buri munsi. Tugendera rero kuri iyi nkuru tumaze kumva, hari amasomo nabashije gukuramo, birashoboka ko nawe hari ayo wakuyemo. Niyo mpamvu uraza kutwandikira muri comment ukatubwira icyo wasangiza abandi. Isomo rya mbere, wowe ufite intambara z'uburyo bumwe cyangwa ubundi, komera kuko Uwiteka niwe wenyine buhungiro uhungiramo ibyo bibazo byose. Kandi dore ni umutaka mugari cyane utangira imyambi ngo itagukomeretsa. Kandi reka nkubaze, ese ubundi hari icyagutandukanya n'urukundo rw'Imana? Mbese ni uburwayi se? Ni uguhanwa n'inshuti ze? Ndetse ni ukubura ibyo utunze ndetse n'ibindi bisa gutyo se? Oya, nta kigomba kugutandukanya n'Imana, kuko ikirusha ibindi agaciro yakiguhaye. Ndavuga cyagiye yatangaga Yesu ku musaraba, kandi icyo cyari gikomeye cyane. Mbese yaguhaye Yesu yakwima kindi kihe? Kandi inama yindi nkuyemo, ibe ntibikakumara imbaraga z'umutima, ukomeze urugendo rugana i Siyoni. Rero birashoboka ko hari andi masomo ukuyemo menshi atandukanye. Fata umwanya uyasangiza abandi muri komenti, cyangwa uyasangiza abandi usharinga. Ndavuga usangiza abandi iyi nkuru y'uyu munsi, cyane ko ari inkuru yari iganjemo amasomo menshi cyane. Tugusaba wowe utarakora subscribe uyikore, kugira ngo uzarusheho gukurikirana ibindi biganiro Evariste Eva TV ikugeza ku munsi ku wundi. Tunagushimira wowe wakoze subscribe, uri ingenzi kuri njyewe, uri ingenzi kuri Evariste Eva TV, uri ingenzi kuba kugose. Ugira amahoro kandi Imana iguha umugisha. Mugira amahoro.